kubimva usiku naye maze mita nafite irungu numvaga nutaza ngira ngo ndibugire ndibuhagara nkara kumara ngavuze induru nkaguhamagara cyangwa gusanga iwawe wakoze kuza pe bajye za kwishyura nuko ine yuko none tayi uzashaka zazi merci wow neza ugereranye n'igihe dorukanye nawe ndagera byegera ndabagufitiye agashyari mborumbwiza ukuri mana shumva reka mubwire nibisanzwe n'ukuri kw'Imana nibisanzwe mba nibereye mu rugo yose rena nuko sibuka ko nangana gushinda ndabona wana nanu twagiye kuri taya honga tayi se tayi basi ngo nagiye jimu ngabandi bana tayi se ngo basi ngo ngo sare giye baro tubaza nyine rero izi bibazo rimwe nangu bishyira kuri regime ariko it's okay rimwe nari mu buzima rukomeza bukagenda bakumbwira nyine uba nyine nge sibanga nirihe nibisanzwe nyine mana nibisanzwe nukuri nge narindi banga nkureshe nyine yatashye tuva ku meza uri tukajya mu birara bizi nago yancika tukajya mu buriri bikagenda neza mu rukeri nkavuga atahubwo basi sheri mbabarira mbabariwe uburetse no kugenda nyine mva bigenda neza umva mu gitondo atajya no gukaza yaguma mu rugo aki akitukagumana umwe mugira n'umukerera cyane yaje urukerera ngoma muri story cyane be nawe andi bana mwarashatse turaherekeza uzi ngewe ubindi samazimwe sha mugabo nyuma rukora akazi kenshi asigaye aza mpita mu buriri akaba arasinziriye yava ku meza akajya kubura kubita umugono agahita agona wanza nyuma y'umugono n'umusuzi ukurikiraho ibaze kweri urumva neza ugategereza yageze umuntu akeguka tututu iminota ibiri akaba arasinziriye akaba arasinziriye ngo nibyo nyine sha nibisha arije ngira nk'ubu muti murambi ariko samazi murambi zigire urumva uri shiti yanjye nabikubwiye n'ubundi hari igihe umutima wanjye uburemerewe navuga ati baza wishi bakunda abantu baganira mbamyumva muri story ariko muri real life sha ntabyo nzi pe ngiye urukera nzi havugamo inyoni imbwa za mbere mwabyuka bakora breakfast mwabwira abakozi bagakora amasuku that's it nibyo byonyine ntabwo nzi ko mu gitondo umugabo ashobora kubyuka mu rukerera akavuga ati umugore wanjye niwe gahunda wasanga ahubwo ikibazo kiri kuri wowe umugabo ugiye umwegera ukamubwira no mu rukerera wasanga ibintu byagenda neza ukagenda ukamera neza cyane umugore niwe wegera umugabo cyangwa umugabo niwe wegera umugore ujya mwese rega murafatanya nawe ushobora kumwegera nizina yakabwira umugabo wenda nyine ukamukoraho hari ukuntu wawe utanabimubwira mu magambo wowe ukagira ukabimuca mu marenga ukamufataho se ukamubwira ngo umugabo wanjye bavuga ngo iki ati sheri none se nawe ahita yibwira ni umuntu mukuru aba ari umuntu mukuru nawe ahita yibwira icyo ushatse kuvuga njye umugabo wanjye ngamwibwira njye nkibwira wowe njye nkibwira umugabo wanjye cyane sha mu bundi buzima yafata nk'indaya yategeza ko niba yagiraho akabimenyera none se hari ibintu numvise mu bagore bagenzi banjye ariko sinasobanukirwa numva n'utuntu bari kubivugira iyo ngiyo nk'utuntu tudusutwa ariko navuga ati ikibazo icyo ushuti wageze ibintu uzamubaza mbabara umbwize ukuri ikintu bita ibyishimo bya nyuma ku mugore urabizi byo ni ibikintu ibyishimo bya nyuma ku mugore ibyishimo bya nyuma ku mugore none se we na narimwe uratesa n'uburiri ego uburiri ubu mbwire na narimwe uratesa n'uburiri nase ku parasa yanjye kava uburiri uzigiye bwageze gutugera hari igihe umugabo wanjye ageze kubira icyuyu babiri icyuya uburiri buratuha nanjye nigeze kurwaraho malariya nicyo gihe mperuka uburiri bwato se nta kindi gihenze pe tuvuge imyaka itatu yose mu maranye na narimwe uburiri burato na narimwe nibyo byo yagusa nibyo byo nyine noreza ari kiri gito tuburiri uvugishije ukuri ibyishimo bya mbere ku mugore n'umugabo nuko uburiri buba bwatose nuko buba butose atari kuvuga ngo nibyunzwe n'iki bikaba butose muvuye koga wenda muri dusho nimwihanagure neza oya no birabashimisha neza ku buryo uburiri bwaba bwatose neza
Nazo umuntu ara umuntu umuntu atosuburiye abaki. Uryamye wagiye kuryama uko gukihanagura gatosuburiye. Mujyamye. Hm? Nana handi hano urabyumva? Tutabize n'icyo yose? Yini. Cyishimo ibyo byo kuvuga byo shaka. Nimba mbiva muri story nimba mbiva mu biganiro akubishye no kuko Imana ntabyo. Ntabwo nakubishye bizinye inshuti yanjye ntabwo uri burato muri. Nyine kiretse nabize cyuye kandi nabwo ntaga ari muri. Uzareba ukuntu uzabyiga ni nabyo byishimo bya nyuma ku mugore n'umugabo. Siko byari nabisekaga mu shaka ko biri seriye. Biri seriye ndiri seriye. Nubundi nibaze imyaka 3 maze. Ubaze ko butazi ikintu uburiri buto. Umva atari ikibazo gikomeye cyane. Basura umugore wasarato. Cyane. Nubwo wese sinzi ikibazo ufite cyari cyo no kubyigaho kareba gucyo wakora. Ngaho narasigaye. Oya. Nkukuri. Daje nkubitinge. Barcelona. Kiri bite? Jizo shere. Cyaburetse ko ndi ku bettinga. Sobaje mu hakanya gato yo nakubwira. Basi mbona guhaye. Nta kibazo ngambyira. Meze neza ariko. Umva. Meze neza. Ariko hari ikintu ushaka kukubwira kuva ka wariye se? Usanze ugaje kuryamera. Ari. Nisera buri iki? Nsko sindiri ahubwo nanze cyutse. Mase nyine mubwire. Nzite. Ako tanseka. Hayo bisekeje ndaguseka. Nyine. Maze iminsi. Numva abagore inshuti zanjye ndakubaza none mugore umwe inshuti yanjye nza no kugera mu bantu batandukanye. Nuko ndavuga ati rero nzakubaza umve niwe nawe ubizi. Barambiye ngo kumwe kandi bagore batosuburiye ngo batosuburiye kandi ngo ngo nibintu ngo bitange ibyishimo bya nyuma ku mugore n'ubwo gusa bikuye he mu bandi bagore bahe harimo bagore benshi tizangiye harimo duhurira mu kimina hari na nturaho ndi duturanye hirya naje kunsura udahari nawe none wowe ndabimubwira mbimubwira turi babiri aranseka arambwe ngo yee ngo utange ibintu bize ubwo barutaguseka n'ubwo hagoko nabuze ndaza kubaza umugambwe byose ngo bikora n'abagabo babo ariko ngiye nabyo narinzi kandi nabwiye ko nari mbizi baranseka bamwe ngo ndi igicucu ubwo rero urumva batuma bazuba uzubaka ashiri ngiye nago nasenye akunyira no urumva na wa mugore duturanye ahirya nawe narabyumvishije ariko mbura umuntu naso hano za mbere ko nkuvugisha namubwiye none umaze kubimubwira arasikara kukwenuka rwo gateye gukomana yanjye ambwira tujye nabyo waruzi amwana ambwa tumugura ubyeye kabiri ati mu buriri ngo doha iki asohobeze cyo ndabize guti n'umbwira ngo uburiri ngo bwatose iki inzu yabo ni ibivaze abivyigwa niki cyangwa uzaje kurari wa urebe impamvu uburiri bwa gutora nange narabibabwiye baramwe ngo uya ngo reke kenge inzu yacu nta giva barambwira ngo uri ngo ndi igicucu ngo ndi igishwi ngo ndakira Ndabwira se mujye murya mu mutihano uya amazi muvuye dushe ngo ya ngo ukundi kuntu ngo kumugore n'umuga. Kintu kibayero sinzi ni bishinga amagambo y'abagore bagenzi bawe. Ndamvugiye gusenya. Ese urumva umugore wakoze kubwira ibintu bidashinga no kubyubakira ngo bigende bite? Abagore bawe nushaka kubirinde urumva? Ko tubanye birahanyije. Dufite abana bangahe babiri bose nti saba babo. Ese ibyishimo bindi ushaka ni bibi. Turabana dufite abana. Nuko byo byo bya nyuma nabyo narinzi niba wagiye gukora. Ndabishimo rero kwishima ndabizi urishimye nta kenze bira niba nta mbiza ari. Ndishimye. Ese ubwo ibyo bindi wumva nabagenzi bawe ubuntu ushaka gusenya kweri? Ushaka kwishima bigeze he? Cyange numvaga nyine niba kintu bintu ariko. Ntabwo mbizi pe. Nose imazi bayakwaye.
Yo no bigaragara ko utangiye kugendera mu kigare cy'abagore bagenzi bawe. Nuko ngo iyo ngiye no mu kazi mwi usigaye hano nta bindi ubwo mwa muri kumwe muganira ibintu bidashinga. Ese ko bari inshuti zanjye nyine urumva hari ukuntu abagore tugirana inama. Usenya inama ari kugira cyangwa arimo kukoshya ahubwo ashaka gusenya. Nyine nayo mpamvu nanjye nakubajije navuze ati ibintu bintu rero ushobora gusanga wenda narasigaye inyuma cyangwa se wenda. Kina ubi kuhu na wisuzumule, matuba imyaka tumaranye imyaka itatu yose tumaranye. Nesugo umugore rumba gukunze cyangwa koko shaguko ngo turugo rwabo. Rwabo nta kibuzamo hari kibaye. Ngo mayi ngo banariye ngaryama. Ese gushaka kwishima bigeze he? Ntabwo wishimye ubungubu. Yes njye ndishimye pe amoke. Ari umugore kurusha kwishima mu iki gihugu. Njye ndishimye pe ariko nyine ubwo nta kibazo niba nta bindi biba bihari. Ubwo bwato se maze se batozwa n'iki se ubundi buriri ushanga ubutohe bigenze iki kibazo rero nanjye narashaka sabe n'umwamazi none ubu shiri narakibabajije aravuga n'abaza asigaye koza yigera ku kubavuga ngo umugore ubyiye kabiri nise wagiye ku ngo sinari ambiye kabiri batwaye iki mpani ushaka gutosa uburiri ugenda harara ibabine n'avuga amazi uzumene mu ushaka iryabemo ushaka kugira ngo ufashe nimwe mu mene mu buriri butohe uryamye mu butose n'ose ndi kwabigenza Mutwara bize. Ya, mutwara wanje ntawo hari. Amaze imesi ari mu kazi kandi ataha muri weekend gusa. Yego. Pastor rwose. Umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana azufite amavuta y'Imana, ndabona usengera abantu. Tangaza bigakoreka. Cyane rwose. Byananiranye nkabona biciyemo. Ufite ikibazo nabwiye umugabo wanjye. Yego. Bona anteye uw'inyuma aranjijishije ntabwo ansobanuriye kandi koko igisubizo nari n'expectingaga ntabwo aricyo yambwiye. Ndavuga rero ese kuki nahamagara umukozi w'Imana ko ibintu ubundi binaniranye mu ngo. Umuntu utagiye mu mapfumu urajya mu nzu y'Imana. Uvuga reka ajya mu nzu y'Imana. Ni izina rya Yesu n'ujya muri abo bantu. Ndakijijwe ndumurokore nemera Imana ntabwo najya muri abo bavuna muheto ntazi. Niyo mpamvu naguhamagaye ikibazo rero mfite. Urumva? Ako gisubizo mu bitabo bya cyami. Cyane cyane ndabisoma. Yego. Hanyuma mbwira. Ariko nagiye kubwira ntabwo biri muri Bibiliya. Ushatse wabona bifunze. Wenda ushobora kuba birimo. Ariko nibyo mu buzima. Ibyo nibyo mu buzima busanzwe. Kuko ni nyine ukeneye umuntu wabwira ibyawe ukaruhuka, akagusengera cyangwa se akanakugira inama. Akagira n'icyo agufasha. Akagira icyo agufasha. Muri make. Noneho naganira n'abagore b'inshuti zanjye. Barambwiye ibintu bijyanye n'uko ingo zubakwa. Noneho ngiye wumva ukuntu izabo zubakwa n'izangiye. Nta mahari nta n'ahantu bihurira. Izabo ni zingahe? Izabo ukuntu zubakwa n'urwanjye sorry. N'urwanjye numva biratandukanye. Kandi numva nta kintu mba ntakoze. Noneho nza kubibwira umugabo wanjye. Biratandukanye neza kandi. Niho ngiye kukubwira. Noneho nyine nza kubibwira umugabo wanjye kugira ngo nyine mbere y'uko bikugeraho nabashe ku mugabo wanjye. Umugabo wanjye antera ubunyuma akajya mbeshya beshya akabaho nanjye kujya mu rugomo mu magurupu y'abagore ubwo nuko abagore bananirana ubwo nyine numva ko nta gisubizo agiye kuma. Ndatuza mwereka ko mbyumvise ariko ntabwo mu by'ukuri nari nyuzwe. Ndavuga rero nzagira umukozi w'Imana mubwire uko bimeze ndebe ko hari ikintu yagira gute yamfasha kuko nzi ko buriya utagiye mu bapfumu ajya mu nzu y'Imana. Ariko ngiye kubera ko ni umukristo n'umurokore nemera Imana nahise bakuza ku mupasiteri. Nyine nyirizina ikibazo ni ikihe? Urumva rero nyine umbabare kurondogora ukuntu wumva ibintu wabuze aho bihera ariko nyine urebye
kibazo mfite ari bagore bavuze ngo ngo bari kumwe n'abagabo babo ngo batose uburiri ngiburi ibyo nsinda bibona sinzi kutoha uburiri kunumera none akarekano yambwiye none none n'ubishono no kuba mbaye ukameze nk'akahonanutse kubitwitu hasi ngo ibyishimo byanyu bijwe ntabyo se ku mugore bibose ese ko apfuye umukobwa we ko apfuye wapfirira igihugu izina rya Yesu amen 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 izina rya Yesu amen imana iguhaye ibyishimo bihora amen imana iguhaye kwishima neza nk'abandi bagore nawe kanyuka amen kanyuka sha amen imana iguhaye ibyishimo yeah cy'umugore haleluya nimba utarubize uyu munsi ugiye kwibona amen imana igiye kuba ibyishimo kandi bizakunda amen guhera uyu munsi imana igiye kukwereka imana igiye gukora uyibone ko yakoze amen kandi imana ikorera mu bantu kandi mu izina rya Yesu imana igiye kukugira neza amen mwese pastor kuvungiye ngo imana irame ibyishimo uyu munsi n'umugabo wanjye naho hari ndi hano ngenyine ubuse ndishima gute biragenda gute ndabibona muri filime uva mise ngatekereza eh ari nanda kugira ni cyane hako mbira hano hari umuzamo hari oya umuzamo ejo namuhaye ruhushya agiye gusura ababyeyi yarambwiye ngo ngusara rwaye ndamubwira muhaye iminsi 3 abagiyeyo azagaruke nta kibazo n'andi hano nzabyita ibisigaye nta cyo umukozi sari umukozi yagiye ku isoko guhaha kandi namutumye ibintu byinshi ashobora kuza nka nyuma y'amasaha 3-4 ureze ibyo mu isoko ni ukuzenguruka biratinda ari hanze se byarafunze urayizeye nakwishyura mu zadafunze reka nakwizera gute umutekano so n'umuzamu adahari banadanangiye n'umukozi wagiye guhaha naza arampamagara njye kumufungura umufungurire amen rero iby'imana dusenga uyu nguwo bivuga inakora ntabwo ari kuvuga amagambo ngo tugende uratashye se murenze irembo twaguze poya tugere mu cyumba bibiri imana uyu nguwo tugere pasi karibu abakozi b'imana buriya ufungaho tujye mare byarangiye gufunga noho ni nyine ngomba ko mbikontorora hanyuma cyane ubu ngiye kugukora bya ndi wari wabajije ubu rero ngiye kugukorera akajagari mu bintu nyanze numva nakupfusha ubusa umukobwa wanjye n'abadayimoni ngirukane ibintu noneho nkwigije n'ukuntu biba bikorwa kugira ngo umugabo naba adahari naba ahari ujye umubwira ngo bigenze batyo twebwe ubundi aho kugira ngo uzaribwe n'imbwa idakingiye zigiye kuribwa n'inzererezi yari ku muhanda aramutse uriwe na pasiteri ko n'ubundi twe tuba dusengeye ukumva ni nko kujya kurwana n'umuntu wo hanze usize kurwanya mu nzu hanze ukarwana n'umuntu wamumara kukikimwe ko ni kujya kurwana n'uwo hanze kiri nakubeshye nigiriye ubwoba nawe mbaza ndakubaza nta birwara ufite ibirwara nk'ibihe nta birwara ujye urwara bindi by'ibyo mu myanya myibarukiro ntabwo mpana yanjye mbese umuntu arwara mu myanya myibarukiro byageze gusa urumva ngewe we pasita nakubeshye n'ubundi kubikora nakubwije ukuri indwara ngira rero mpamvu ugiye kugufasha indwara ngira indwara ndwara ni cyo kuzanye ndwara umutwe na giripe ibintu by'ibirwara by'ibyo mu mibonano mpuzabitsina
Ntabyo? Wapi, nase kuva mbaye ko naryamanye n'umugabo wanjye wenyine. Wenyine? Oya ntabwo mwaryamanye mwarakinnye. Meze nk'abakina by'abana. Ubu pasteur ni ukuri ukuntu. Kandi twatwara nabyaranye abana babiri bose. Joyce ugira ngo n'abatwite inda zo muri piscine? Ahubwo gishe. Cyane sawa ariko nyine nagushakaga urumva nagutegereje waryamye kare koko nagure nasinzira je kugutegereza kandi nanze gusinzira ubona mvuye nkaza no kukureba ati modoka mfiriyeho mu nzira wenda ko nagerageje kuza mbangutse cyane modoka kukuvugishije kure n'ukuri mono se shari umva madinete ngushaka niko Ese imisi yose mba ndi hano nta karikari turavugana kukimbwira ngo nshaka buri munsi kandi ntumbwe n'icyo nshaka ntumbwe ngo uranshaka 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 nshakira iki ntumva n'iki kibazo ni iki hari ikintu ushaka kubwira ese ko numva wagira ngo ugiteye ubwoba ubundi wambwiye sinzi ukuntu uri imyaka tumaranye ni ingahe si myinshi Nesko tambwira ngo wewe ufite ikibazo kiniki. Kikimure cyangwa sinda kirakunaniye fike na gutyo. Ntambwira ngo ufite ikibazo buri munsi urambwira ngo uranjaga. Nkagenda nkagaruka. Ngo tugiye kuryama. Umva. Basi ngambwira. Sinzi ukuntu uri bubyakire. Mbabare basi byibuze wibuka ko hari n'igihe twakundanye nubwo wambiye basi eh hari igihe twakundanye oya wibuke nyine ko nuno okay nundi turacyakundana ariko ibintu birakomeye ugiye kure garuka hano oya baratse mubwira ni giro uri hano ugiye kure uribuka ko hari igihe nkubwiye ko nagiye gusenga Haone amasengesho bundi ejo ntiwagiyeye ni musikane wagiyeye Nejo bundi hashize nagiyeye Bundi usenga buri munsi habaye iki nuko wabuze icyo wakora hano cyangwa hazindi impamvu Urumva nagiye kuri pasteri barambwiye ngo arasenga bitangaza bigakoreka Ako pasteri abandi bashobora byananiranye Urumva nyine hari ukuntu ramaze iminsi nange urumva hari ikibazo mfite ndavuga reka nge kuri pasteri muganirize ndeko ari kintu yafusha bizakoze ibimana bose n'uri gese mureba ufite iki kibazo nani deni ikintu cyake kujyanye ku mureba niki kandi ashingiye kukubwira umva nagize iyo ndamubwira nsengere hari ibintu bitagenda neza mu rugo rwanjye ibiki ibiki bigendera nabi kandi nge mpari ko ntabizi ni ibiki bigenda nabi hano mu rugo kandi nge mpari umugabo wawe kuri tambwira ngo ibintu bazo bigenda nabi nani ntabwo bivuze ngo byose ndabwira kugira pasteur Wambira kugira pasteri wagombye kumbwira ngiye nka wambize ibyo bazo ni ibi Ibyo birahari abana amashuri yayishyuwe sibyo Imodo kugenda mu essence birimo singishyura nese ushaka iki ngo dukemure kire kibazo kindi mu rugo Wanyina ara kandi kabazo nari mfite ku ruhande numvaga atari ngo ngwanga ibintu byose kimwe kugeza ku ijana bara barambiye ngo ibintu byose nagari ngwanga umuntu ajye bibwira umugabo n'amabanga yose y'umugore Ngo ugiye kubijya ubibwira imbwa rero ibintu bishyushira mu nzu y'Imana urumva nyine naragenda muganiriza turi mu nzu y'amasengesho umubwira ibibazo byose mfite mu rugo rwanjye umubwira gahinda kanjye umubwira ukuntu hari ibintu nyine hari ukuntu umugabo wanjye atajya aboneka buri munsi yabadahari Pasteur wanyu ni bwo koki n'umugabo n'umugore niki n'umupapa nkuragendera mubwira ndamubwira antega amatwi aranyumva noneho arangije arambwira ati rero ibibazo byose bijya ntabwo bikemurwa n'amasengesho Manye numva koko nibyo hari ibazo bidakemurwa kuko ndibuka kera tukira abana hari ibazo bajya batubwira ngo bikemurwe n'inkoni ntabwo ari amasengesho abantu harambwira ati rero kamwereka umwana wanjye umukobwa wanjye kamukemurire ibintu wenda umugabo rimwe na rimwe atajya akemura nubwo harya bikemura
Okay. Reka tuvuga menshi sibyo? Pasteur mwavuganye kibyo bibazo amubwiye nibi. Yakemuye yese. Urumva bibazo namubwiye nibyo mu rugo nyine mu rugo rusanzwe rw'umugore n'umugabo harutunira tutubaza. Rwanje nawe. Nyine ikibazo ufite ni iki? Ikibazo ufite ni iki? Nyine yarambwiye ngo yabinkemurira. Urumva birangiye. Ikibazo mu rugo dufite icyo kibazo wabwiye pasteur. Uyu nyine hari ugenda ku kazi ugatindayo ukajya nko muri misi ukamara nk'iminsi ibiri itatu ugasanga ibintu bidakemutse ndabimubwira nyine mu Simba nimugaye si ntabwo mba nakubwiye aho nagiye. Wanaza ukazunaniwe n'ugira ibyo ukemura neza. Numva nanjye urabona ndacyari mutoya. Nk'ibihe mba nakemura neza. Numva nyine bira pasteur nyine yarabikemuye. Nibyo ushatse kuvuga? Nshatse kukubwira ko pasiteri twararyamanye none yaneyita ngo iki sinibaho nisubiramo ibintu ngo yayizemo iki waryamanye nerindu kumwe igicucu nese urajya he bahacu icyaro iyo wicara nimwe aryamanye ugenda bite oya ubwira pasiteri ibibazo byawe ukagira nawe muryamana ako apfukame iki habura ukaguruka wicare umbwire ibyo bintu uvuga ubona pasiteri mwagiye mwaryamanye no kubigenda bite ubwira pasiteri ikibazo umukara aryamana urumva nyine yarambwiye ngo ibibazo urahise agiye kubinkemura turaryamana heza ko natwe imodoka yanjye gira vuba gira vuba ishaka kuyimpereza kugira ngo abantu abone ibishusha yoroye pasiteri ari hehe soka mama ambabara ndakuzongera n'ukuri nyine sanga pasiteri mama ndakwinjira Ay, pura de padre. Bueno, esto.